uyu mwaka by'umwihariko twahaye urubuga abakunzi bacu guhera mu kwa kabiri batwandikira indirimbo bashaka. Kera bajyaga bahitamo izo twaririmbyeho, ubu ngubu batwandikira izo bumva bashaka tutigeze tunaririmba. Izo ndirimbo zigeze hafi muri 70% z'izo tuzaririmba ubu ngubu. Urumva igitaramo gisa n'icyegerejwe abakunzi bacu kugira ngo bo ari bo bahitemo, ubundi twabahitiragamo, ariko natwe tuba tuzi bimwe mu byo bakeneye batatubwiye tukabibategurira. Hanyuma icya kabiri ni ibibazo mushobora kuza kubaza cyangwa inyunganizi mushobora kuduha. Icya gatatu ni utuntu iganiro kize kugenda neza. Muranyemerera mbanze n'ubundi mbabwira abantu dufite kuri pano ni benshi, ariko abo tubona kuri bana ni benshi, ariko abahari ni umubare mutoya ukurikije abo dufite, ariko ntabwo ari batoya. Ndahera kuri perezida, birumvikana perezida wa Chorale de Kigali nkuko mubona yitwa Odar Jean Claude. Perezida akoze. Hanyuma iburyo bwe ibumoso bwe hari general manager wa Sanlam Alliance, akaba ari societe yijyanye n'ubwishingizi cyangwa societe d'assurance, akaba ari bwana Regis. Mwakoze cyane kwitabira ikiganiro. Hanyuma hirya uriya muntu mubona yitwa Winnie, akaba ari we uzadufasha mu bijyanye na ticketing, bakorera muri company yitwa Centrica. Thank you so much kuba mwaratwemereye kugira ngo dukorane, mwarakoze muri Centrica. Dukomeje hirya hariyo vice president wa mbere, akaba ari vice president wa mbere muri Chorale de Kigali yitwa Bigango. Indi mirimo tugenda duhuriramo abenshi hano nk'itangazamakuru, ariko uyu munsi turi focused kuri Chorale de Kigali ndetse na concert. Indi mirimo ntabwo ari ngombwa ko tuza kujyamo. Merci. Uyu mugabo mubona uri hano ni umugabo ukomeye cyane, kubera ko buri mwaka dukunze kuba turi kumwe cyane mu bikorwa byacu. Umugabo witwa Andrew, akaba yaturutse muri One Cup Coffee. Aba bantu nibo badufasha kugira ngo agakofi kacu kabe kameze neza cyane, murabizi. Dufite abandi baterankunga benshi bari hano, harimo muri Techno, abakaba badufashe guprintinga, ndetse kandi murabizi yuko ari company ikomeye cyane mu bijyanye na printing ndetse na graphic design n'ibindi byinshi bitandukanye. Tari hano ariko baradufashije cyane. Aba bantu ni abantu tubana umunsi ku munsi, mwaka tuba turi kumwe nabo, turabashimira cyane. Aranite nabo turi kumwe nabo muri kino gikorwa uyu munsi, ariko tukaba dufite n'abandi baterankunga batari hano kuri pano, ariko nibikunda dushaka kuza kubana nabo. Bavuye muri Horizon Transport, akaba ari company n'ubundi ya transport dusanzwe tumenyereye, abenshi banayikoresha hano. Mwarakoze cyane abantu bo muri Horizon. Hanyuma kandi turi kumwe n'itangazamakuru ritandukanye, mwese muri hano. Harimo abo twagiranye imikoranire iri direct cyangwa partnership, ariko hakaba n'abandi twagiye dukorana mu rukundo ndetse n'uburyo musanzwe mudufasha itangazamakuru. Mwese muri rusange turabashimira. Ese namukwiye kumumara amashyi. Ndagerageje. Perezida, reka duhite tubaha n'umwanya kugira ngo icyambere nahereyeho kivuga ko ari ukudusobanurira uko igikorwa kimeze twihuse, ngira ngo atubwira iki gikorwa ngarukamwaka, akaba ari Christmas Carols Concert isanzwe n'ubundi itegurwa na Chorale de Kigali. Biteye gutuye mwaka. Murakoze namwe kwitabira iki kiganiro. Njya mbura uko nshimira abantu bakora mu itangazamakuru, kuko nyine ni benshi, turabakunda, turabubaha, turabashima ibikorwa mukora, kandi tubikuye ku mutima, atari ibi byo kuvuga ngo nuko muhari. Mudufasha byinshi, muri abafatanyabikorwa bacu bakadasohoka niba ariko bivugika mu kinyarwanda cyiza. Rero ngiye ku ntego, ikiganiro nk'iki tugitegura kugira ngo dushobore gutangariza abantu ibiriho, ibyo turi gukora, byo Chorale de Kigali iri gukora, ariko cyane cyane kuri iki gitaramo cy'ingarukamwaka duhora dukora. Nkuko bivuzeho, tugikora buri gihe ku cyumweru kibanziriza Noheli. Ubu n'uwareba imyaka yose igihumbi iri imbere yashobora kumenya amatariki akayabukinga, akamenya igihe azazira muri iki gitaramo. Tugikora buri mwaka rero, bigatuma kiba cyiza, tukagitegura ari kinini, tukagitegura umwaka wose, kandi tukagira ngo kibe igitaramo gisa neza cyane
ku buryo umuntu harimo n'abava mu mahanga bakaza kukireba kuko kimaze kugira urwego kiriho rukomeye. Muzika igaragaramo nta handi turayibona vuba aha ngaha hano mu gihugu. Singiye kwirarira, ariko kubera ko gitwari izo mbaraga tukarebera no ku bandi babikora, dusanga kugikora rimwe mu mwaka bigiha iriya sura ituma kiba ari kimwe mu gihugu ubona kimeze gutyo. Muri ubwo buryo kimaze kuba kinini. Twagitangiye mu mwaka w'ibihumbi 2013 cyitwa Christmas Carols Concert, tugashyira abantu muri mood ya Christmas, ariko tukaboneraho mu gihe cy'igitaramo kubaririmbira indirimbo twumva zifite ubuhanga n'izindi zikunzwe, kugira ngo abantu icyambere ubwo buhanga bubaryohere, ariko n'izikunzwe zibafashe kwidagadura, bumve ko bishimye, bajye muri Noheli bumva bamerewe neza. Tumaze kugera ku iyo ntego, abantu barabikunze. N'abanyamahanga babino mujya mubona iyo twakoze igitaramo, hari abanyamahanga baba barimo. Ubunyamahanga ubwinshi turebera ku ruhu, ariko harimo n'abirabura baba barimo, ariko harimo n'abafite uruhu rwera baba barimo. Dufatanya gucuranga, mukabona ko dufite urugendo rugana ku gukora orchestre zimwe tujya tureba ku mateleviziyo tukagira ngo ni ibitangaza, nyamara hano mu Rwanda tubishoboye. Abo rero nabo barabikunda, bigatuma iyo baje hano babaririza, bakaza tukabana bakadufasha gucuranga, tukaririmbana, abandi bakaririmba. Ni ukuvuga ni igitaramo kimaze gukurura abantu mu buryo natwe tubona kitakiri icyacu. Ubu ntitufite uburenganzira bwo kugira umwaka umwe ngo tuvuge ngo ntitukigikoze. Abakitusaba baba benshi, bishobora kuba byanatuviramo gusenyuka turamutse tukiretse kugikora, kubera yuko kimaze kuba icy'abantu benshi bashaka ibyishimo nyuma ya Noheli, nyuma mu mpera z'umwaka. Abantu rero twifuza ko uwo mwenda dukomeza tukawuvanamo abantu buri mwaka, tukabaha ibi byiza twabateguriye. Kirateguye rero, ni igitaramo ubu ibijyanye n'imiririmbire rwose nta nubwo uyu munsi dusubiramo, n'ejo tuzaza gutesta ibyuma, ariko kirateguye mu bijyanye n'indirimbo. Ibijyanye no kugitangariza abantu barimo kucyumva, amatike ari kugurwa neza. Ni igitaramo wenda kukivugaho ibyo abantu bakunda kutubaza mu itangazamakuru, kuko nk'ubu tuba duhuye, ariko hari abanyamakuru benshi tuba tumaze iminsi tuganira, bakunda kutubaza buri gihe ngo ko gihenda mu gishobozi kitwara ngahe. Tukababwira tuti si byiza kwinjira mu makontra tuba twajyanye n'abantu ngo uvuge ngo arena banciye aya, abafite sound system banciye aya, ariko uko mubibona namwe iyo murebye muhari, uko muzi arena, uko muzi uko ibyuma by'indangururamajwi bikodeshwa, uko muzi imyambarire uko igenda, gutangaza ibintu uko bigenda, za printing uko zigenda. Ni igitaramo gitwara ubushobozi bwinshi cyane muri rusange twe tuba tudafite, ariko tugaterateranya ubushobozi bikaza gukunda. Ahangaha rero mbonereho ko iyo tugitegura dufite abantu badutera inkunga benshi, ariko hakabamo abo ubona tumaranye igihe kinini. Nkibivuga sinabura kuvuga Saniramu, nubwo ahari yaza kubyivugira. Saniramu guhera muri 2013 iki gitaramo bagiteraga inkunga kugeza uyu munsi, nta mwaka n'umwe batari badutera inkunga. Ubu ngubu baranatubwiye bati muzabwire abakunzi banyu, uwo ari we wese ushaka kugura ubwishingizi akaza akagura ubwishingizi iwacu muri Saniramu, ko azajya batera inkunga Chorale de Kigali. Buriya mu bwishingizi habamo, ni ukubisobanuramo gake, habamo abo bita agent, abantu bagenda bahamagara abakiriya. Burya barya agent yahamagara abakiriya, abasosiyete y'ubwishingizi agira udufaranga baha ku mukiriya wagiye aza. Twebwe rero ntabwo badutuma mu muhanda kujya kuzana abakiriya gusa, baratubwira ati ubakunda wese mukamubwira yuko aza kugura ubwishingizi, azajya agura ubwishingizi, ariko tugira akantu tubagenera ku bwishingizi bwose bwaguzwe. Mutekereze rero ukuntu bishobotse mukatubwirira abantu bose bafite amazu bashaka gufatira ubwishingizi, abana, amaminivare, amamodoka, twajya tubonaho tukabona bwa bushobozi bwo gukoresha iki gitaramo, kuko kirahenda, gitwara amafaranga menshi. Baza kubyivugira birengaho, ariko nka Arenite itari hano, ni ikigega nacyo cy'ukwizigamira.
nacyo kidutera inkunga, ariko twatangiranye umwaka ushize, uyu mwaka barongeye, tuzanakomeza badutera inkunga. Nabo badufunguriye konti ku buryo umuntu wese ushaka kuzigamira Chorale de Kigali akinjira akanze ka kanyenyeri 589 urwego, agenda akinjiramo akabikira undi, ukaba wabikira Chorale de Kigali. Ni uburyo bumwe na bumwe abantu babuririye ku mirimo bakora, ariko bakadufasha muri ya mvune tugira yo gutegura bino bintu, ugasanga ubwo n'ubushobozi abantu bashobora gukoresha bigakunda. One Cup twakoranye umwaka ushize, n'uyu munsi turongeye, ndakeka ko bitazacika, naza gufata ijambo arababwira. Iyi coffee abantu iyo barimo kwinjira barenjoyinga hano bakayinywa, ariko aradufasha haba mu buryo bw'amafaranga n'uburyo bw'ibikoresho, kugira ngo tukunde tubashe gukora ikintu gitaramo kimeze uku nguku. Horizon Express batari hano nabo buriya kuva sinibuka imyaka neza, ariko tumaze imyaka irenga 5 aho dushaka kujya tugura nka essence gusa, hanyuma bakatujyana, hanyuma iki gihe cy'igitaramo cyagera bakagira amafaranga baduha nayo akadufasha, tukashobora kunganira ibiba byabonetse byose, tukabasha gukora igitaramo. Ariko ntibanadusaba ngo abantu duhamagarira abantu kugenda mu modoka za Horizon, ariko abadukunda bakumva ko turi inshuti na Horizon, uyo wayigendamo burya aba ari urukundo nabo aberetse kuko badukunda nabo, burya ubu bafashije nabo yuri umukiriya wabo. Techno Market nayivuze oya sindayivuga. Techno Market nabo ntibabashije kuza, buriya printing iragora, ariko batwemeye ko mu gihe du printinga ibintu byose ibyo ari byo byose, yaba indirimbo tukoresha turirimba turepeta bisanzwe, yaba ibikoresho bigenda muri iki gihe cyo kwamamaza igitaramo, byose ko tuzajya tujyayo kubi printingayo, tukishyura udufaranga duke cyane, batugabanyiriza ngira ngo bigenda bikagera nko kuri 70% avaho, tukishyura abasigaye. Ni inkunga ikomeye. Iyo ugiye gukora printing y'ibintu bya miliyoni nk'umunani n'urugero, ubaze nka 70% wumva icyo bibyara, twajyaga kuba dukoresha ahandi hantu. Centrica dukoranye, twahujwe na BK Arena, ari abantu bagurisha bafite systeme nziza cyane, ucamo ugura tike kaka iza kadomo ticket.rwa, nibo turangira abantu ngo bagurireyo, baradufasha. Rero buriya nabyo birahenda kugurisha amatike no kusuiva bagura n'ibibazo bivamo kubikemura, baradufasha bakagira uburyo hari aho badusonera kutabishyura uwo murimo badukorera, bakatwishyuza igice kimwe, ikindi batakishyuje. Harimo ibintu byinshi batwishyuzaho make, ntitutakaza amafaranga ajyaga kugenda ahandi. Turabashimira nabo rero ko badufasha. Simpamya ko bose nabavuze, ariko itangazamakuru ryose narivugiye hamwe, ariko nsimbutse RBA nabambyishe, kuko RBA muzi ni itangazamakuru tuzi kuva kera, afite televiziyo bakajyana na radio. Buriya iyo tugiye gufata konseri, amashusho yose baraza bakadufasha kuyafata, hanyuma bakadufasha gutambutsaho ibiganiro n'amapublicité yose atuma abantu bamenya kino gitaramo. RBA iradufasha cyane rero. Yego baravuga ngo content bayeretsa abantu nabo, ariko ntago bingana n'umubare w'amafaranga twe tuba dusabwa gutanga kugira ngo bya bintu tubibone, ya mashusho tuyabone, abantu bose babone ibyo dukora turi kumwe. RBA ibidufashamo rwose by'umwihariko, ariko ubwo nyihisemo hari mu bindi bitangazamakuru kuko ni byinshi. Hari abatangazamakuru benshi murabona kuri pano hano kuri taburo. Muri rusange itangazamakuru ridufasha. Imwe muri aha ngiye mvuga buri wese uko agenda bikora muri izi uko bigenda. Ibi byose rero ukuntu gutegura igitaramo bihenda, tudafite nabo maze kuvuga, cyatubana ikibazo, twabireka bigahagarara, abantu bagahomba. Mugira uruhare runini cyane mwebwe nabo maze kuvuga mu gutuma abantu babona ibyishimo mu mpera z'umwaka, kubera ko twafatanyije. Ibi ndabivuga nta buryarya kuko nzi uko bihenda. Noneho n'ubwiza bw'ibi bintu muzabona ahari nyuma y'igitaramo,
dushobora kuzongera tukaganira mubwira abantu cyangwa mutubaza muti bigenda bite ngo bigere kuri uru rwego, kubera ko uno mwaka mu by'ukuri nahamya ko uko giteguye kiraruta ibindi twakoze. Sinamenye uko ninjira muri byo, ariko biruta ibindi twakoze kubera ko twabyizeho neza dukurikije n'amakomantere abantu bagiye baduha baza gukurikirana igitaramo. Giteguye neza cyane, ubwo nyuma yaho tuzongeye tuganire murebe, ngira ngo n'abadutera inkunga bashobora kuziyongera kuko hari na visibility abantu bashobora kureberaho, kandi noneho biteye inkunga ikintu cyiza rwose, nabyo biba bitanga ishema. Reka rero ntakomeza gufata umwanya munini kuko hano mufite wenda ibyo mwatwungura cyangwa ibyo mwatubaza, ariko na bagenzi banjye twicanye hano bafite icyo bashobora kuza kuvuga, noneho ibyo ntavuze tukaza kuza kubyuzuza duhereye kwa ayo magambo tugenda duherekanyaho mikoro. Murakoze cyane rero, ndabashimiye. Namwongeraho Alliance kubera ko ubwo babaye imwe, wenda ubwo duhita tunagiyeho nk'umuterankunga mukuru hari unatusobanurira impamvu why kuki Sanlam Alliance, ariko hari n'akandi ka slogan njya mbona ukambwira ngo ni live it with confidence. Live with the confidence. Okay, utwo tuntu tubiri nabyo, ariko duhita tunakomerezaho kuki muri hano uyu munsi n'ibindi bintu mushaka kudusobanurira, hanyuma session y'ibibazo. N'umwanya mwiza wo kubabwira ngo Noheli nziza, ndaba ndetse kuvuga ngo n'umwaka mushya muhire kuko tuzaba turi kumwe ejo bundi. Sanlam mu mwaka ushize twari kumwe nk'uko Perezida yavuze, tumaranye imyaka 13, ariko mu Rwanda twe nka Sanlam Alliance tuhamaze imyaka 40, kuko twatangiye hano muri iki gihugu turi Soras, ubu turi Sanlam Alliance. Umwaka ushize turi hano turi Sanlam. Kubera iki rero Sanlam Alliance? Icya mbere, ijambo ry'Imana ari naryo twizereramo ryatumye iki gitaramo kinavuka, riravuga ngo niba wishimye ririmba. Kandi twebwe twizera ko tubwira abanyarwanda, abaturarwanda naho dukorera hose muri Afurika, kuko turi mu bihugu 27 ku mugabane wa Afurika. Imvugo yacu ni live with confidence. Ngenekereje mu Kinyarwanda, baho ushize amanga. Nta nubwo bishingiye ku myizerere gusa, ndahamya ntashidikanya ko bafite muzika nziza cyane. Rero twe nka Sanlam Alliance tuzi ko ni nako tubyizera, Noheli ni umunsi mukuru w'abana, kandi twese turi abana b'Imana, ubwo ni umunsi mukuru wacu. Ariko by'umwihariko ni abana mu cyiciro cy'imyaka. Nta yindi mpano ikomeye waha umwana wawe kuri Noheli uretse kumutekerereza uko azabaho, waba uriho waba utakiriho. Niyo mpamvu nka Sanlam Alliance ubutumwa tubafitiye, yego twishime ko turangije umwaka, dutaramane na Korado Kigali, ariko tuzirikane ko abadukomokaho bazicara mu byicaro byiza nk'ibyo mwicayeho, tubitekereje nonaha tukabateganyiriza. Ikindi turi mu gihe gisoza umwaka, turagira ngo tunabwire abanyarwanda n'abaturarwanda ko dufata urugero, nkeneye kujya kwa muganga nonaha, twese twanga gutonda umurongo. Donatire abantu twanga gutonda imirongo. Ubu wicaye aha twamaze gukora application, nitwe twenyine tufite nka societe y'ubwishingizi mu Rwanda, aho wicaye yifunguye ikwereka byo mu ndimi z'amahanga twita service providers, ibitaro cyangwa amavuriro dukorana nayo, aho uri muri ako gace urimo, ukamenya n'ahatari abantu benshi, ku buryo uhaguruka ujya kuri iryo vuriro. Iyo application ikubwira na distance n'intera irimo, ku buryo wajya kuri iryo vuriro igihe ukorana natwe. Ikindi, ubu mwicaye aha ko waje atwaye ikinyabiziga, nuko ubu tuvugana uceka inzu ugasanga silence yawe yarangiye. Ntugire impungenge, ugeze na mbere yo gusohoka muri iki cyumba waca kuri boutique ya Sanlam Alliance, hanyuma ukarenovera, ukavugurura amasezerano y'ubwishingizi. Ugiye usohotse hanze akagira umumotari kugendera nabi, cyangwa se nawe ukamugendera nabi, kuko niyo mpamvu byitwa impanuka, ntabwo tukubwira ngo ngwino aho dukorera uze kumenyekanisha impanuka, cyane ko ikinyabiziga ugendamo kigize ingorane. Aho ngaho kigiriye ingorane
uca kuri website yacu ukamenyekanisha impanuka ukanakurikira step igezeho nta gusiragira. Ibyo muri make nibyo dukora, ariko ikirenze kuri ibyo ndabona benshi cyangwa se yes abenshi bari muri iki cyumba turi urungano dukurikira siporo. Hari umuntu wigize kumbaza ngo ariko se Alliance na mugenzi wanjye yambaje ngo se Alliance ni Alliance, ntabwo ari Alliance. Abo ngabo abareba soka bakunda umupira muzi ikipe gihangange yitwa Bayern Munich, stade yayo yitwa Alliance Arena. Twese abagize amahirwe yo gukura iwacu hari televiziyo no hari silbro, twarebye twakuze tureba filime yitwa Titanic. Yego ntabwo ushaka kuvuga iyo filime, ndavuga ubwo bwato burimo. Umwishingizi wabwo yari Alliance. Niyo experience nshaka gusangira namwe. Kubera iki Sanlam Alliance? No kugira ngo ku cyizere mwari mudufitiye mwongereho n'izo mbaraga twahuje. Ntabwo Sanlam Alliance yagurishijwe oya, ahubwo habaye icyo mu ndimi z'amahanga bita joint venture, guhuza imbaraga. Byatugize sosiyete y'ubwishingizi ya mbere ku mugabane wa Afurika ndetse n'igice kinini cy'Uburayi. Abaheruka kureba Jeux Olympiques mwabonaga ko Sanlam Alliance yari hari. Rero icyanjye no gushimira ko Radio Kigali itekereza ku Banyarwanda n'abaturarwanda natwe kugira ngo turangize umwaka tunezerewe mu njyana nziza ya muzika bakora iri classique ndetse n'ibindi byiciro bya muzika bakora. Kuba ari bahari umwaka ushize batweretse n'abana bakiri bato. Ibyo rero byose ni byiza ko tugira uruhongore kugira ngo ejo tuzagire amashyo. Twe rero nka Sanlam Alliance tubafitiye ibyiciro bitandukanye bya service dutanga, harimo amashuri y'abana, wajya gufata umwenda kuri ugiye muri banke bakakubwira ko ukwiriye gufata assurance ku buryo hagize ikikubaho umuryango utazasiragira nyuma turayishyura. Uramutse ugize ingorane z'impanuka ukitaba Imana turishyura. Uramutse umugaye, uramutse ugize cancer, donc icyiciro cyose kigira impact ku buzima bwawe. Icyo nasorezaho nuko iyo Radio Kigali iteguye igitaramo ntabwo itekereza abagwiza atunga gusa, abafite byinshi. Kuri programme ya leta yacu y'u Rwanda dukunda hari ikintu bita ngo service z'imari kuri bose, mu ndimi z'amahanga byitwa financial inclusion. Nuko uyu munsi nka Sanlam Alliance turi ikigo gishobora gukorera ubwishingizi n'umuturage ukora akazi karya bita ubuyede, niyo yabacukura umucanga. Dufitemo ibyiciro by'amakoperative bikora. Muri make rero turagira ngo mudutangire ubutumwa tuzazego mu gitaramo, ariko kugira ngo tuze dufite icyo mu ndimi z'amahanga bita peace of mind, amahoro y'umutima, tuzaze muri iki gitaramo twishingiwe. Hari icyo perezida yakomojeho uyu munsi, umuturarwanda wese cyangwa umunyarwanda ukunda kora Radio Kigali agiye kugura ubwishingizi akagurira kuri code ya Radio Kigali adategereje ko umwaka urangira kugira ngo agure tike. Ubwishingizi bwose uguze ubuteye inkunga ku buryo buhoraho ko Radio Kigali. Ni ukuvuga ngo rero ni uburyo bwiza bwo kuyishyigikira, ngira ngo iturushaho imyaka ho gato kuko barakuze kuturuta, ariko turifuza ko mu myaka ingoma bihumbi nk'uko perezida yabivuze Radio Kigali izaba ihari, Sanlam Alliance muri kumwe umunsi ku wundi. Mwakoze cyane. Merci, murakoze. Ngira ngo n'abandi baterankunga kugira ngo wenda tuze gufata session y'ibibazo bize kugendera rimwe, ubwo turakomereza muri Centrica muri ticketing bihagaze gute? Murakoze. Nk'uko babitubwiye nitwa Winnie, naturutse muri Centrica. Abantu benshi ntabwo bazi Centrica ariko bazi Ticket. Niyo mpamvu nayambaye kugira ngo mbashe kuba nabisobanura. Ticket ni product ya Centrica. Centrica ni company yatangiye mu 2016. Murumva yuko tumaze igihe ku isoko. Turi company ikora amasysteme, nabyita ko dukora ibijyanye n'ikoranabuhanga. Mu byo rero dukora dufite license yo gukora ticketing. Hari iyo muzi mumenyereye cyane nka Ticket, ariyo twese tuzi ikorerwa cyane cyane muri BK Arena, ariko
besides that yo muri my events no muri siporo tunafite license yo gukora ticketing muri transport. Hanyuma uyu munsi rero kuko turi kwitegura igitaramo kidasanzwe ngarukamwaka cyateguwe na Chorale de Kigali na Centrica, turanezerewe yuko muri uyu mwaka natwe twaje mu baterankunga. Nishimwe cyane dushimira Chorale de Kigali yuko batwegereye bakadusaba noneho ko tureka umubano twari dusanzwe dufitanye, kuko twari dusanzwe dukorana mu gucuruza amatike, tubacururiza amatike, ariko uyu mwaka by'umwihariko noneho turimo nk'abantu bari kubacururiza amatike, ariko nanone tukabamo nk'abantu bari kubatera inkunga. Ni ibintu rero byiza cyane gutera inkunga Chorale de Kigali, kuko uvanyeho kuba turi kwishimira yuko turi kwinjira mu bihe byiza bya Noheli, ni no guteza imbere umurimo w'Imana. Nabyita ko abantu benshi bazi yuko iyo ushaka kuzamura umurimo wa Kristo unawutera inkunga, kugira ngo rero Kristo yamamare nuko n'amafaranga ajyamo. Chorale de Kigali nago yamenyekana, nago bakora ibikorwa byiza bakora badafite amafaranga. Kristo rero turamwamamaza nibyo, ariko n'amafaranga abakenewe kugira ngo tubashe kuba twamwamamaza. Natinze rero ndaza gusobanura cyane kuri ticketing, ariyo ticket muzi ikorwa na Centrica. Ducuruza amatike, abantu bazi cyane ko tuyacuruza muri BK Arena, ariko ndagira ngo mbisobanure by'umwihariko yuko ducuruza amatike ku ma event yose bitewe n'umukiriya twabonye, bitewe n'ukuntu twavuganye. Ducuruza amatike regardless aho igikorwa kiri buze kubera. Twibanze cyane rero kuri Chorale de Kigali, nabashishikariza yuko mukomeza kugura. Ni igitaramo kidasanzwe, kuko ubundi ubona uko igitaramo kizagenda, nkatwe tuyacuruza tuba turi kubireba, ubona niba abantu bazaza cyangwa batazaza mu minsi 2 ya mbere amatike yagiye ku isoko. Ikintu rero cyadutunguye, amatike akijya ku isoko ntabwo byari bisanzwe dukurikije n'indi myaka. Abantu baguze basa nkaho bari gutanguranwa. Sinzi rero uyu mwaka ushobora kuba udasanzwe, abantu baraguze cyane, imibare irashimishije. Icyo nabashishikariza, mukomeze mugure, kuko urumva dufite uyu munsi, dufite ejo, dufite no ku cyumweru ku munsi w'igikorwa kuri 22. Abatari bugure kare ushobora kurangira baje bagahera ku muryango. Icyo rero nababwira, nabashishikariza yuko mugura kugira ngo mutazabasha kubura amatike, mukabura ukuntu mwinjira mudafite amatike. Ndumva ari ibyo nababwira, ibisigaye turakomeza tuganire. Murakoze. Mbere yuko tujya kuri Vice President uruze no kutubwira ku bijyanye cyane n'imari, reka tugaruke ku baterankunga muri One Cup. Ariko mukanya gato nanemo ndeba ishimira, urumva ko tugikomeje. Yego, waye uyu munsi muri hano? Murakoze cyane. Banitandro Gatera, nkaba nurutse muri One Cup nkuko mubibona hano. Ni gikombe na kimwe cyonyine nazanye, it's One Cup, so niyo mpamvu ari kimwe, one at a time. So murakoze, mu by'ukuri ndabashimiye cyane kuba mumaye umwanya. Mu by'ukuri twatangiye kwifatanya na Chorale de Kigali umwaka ushize. Bwari nk'uburyo bwo kugerageza, nta bumenyi bwinshi dufite ku bikorwa bya Chorale de Kigali, tujyamo dusa nkaho tweseya, ariko nk'uko umuntu ushinzwe system icuruza amatike bivuze ngo uyu mwaka baratunguwe. Twebwe ntabwo turaba gutungurwa uyu mwaka, ariko twatunguwe umwaka ushize tugitangira. Uburyo twiteguye ntabwo twe twabizemo ingufu cyane, urebye turaza, ariko twaratunguwe uburyo abantu buzuye mu buryo tutatekerezaga. N'uburyo twari twiteguye gutanga serivisi ku bantu bari bitabiriye igitaramo bwari budahagije. Twari twashyizemo imibare isa nkaho idahagije, tutabihaye imbaraga cyane. Twaratunguwe rero. Muri uko gutungurwa rero byaduhaye ibindi bitekerezo no gutekereza mu buryo bwagutse ko dushobora gukorana na Chorale de Kigali mu buryo burambye.
uyu mwaka rero nacyo cyatumye tuza kwitabira iki gitaramo. Muri serivisi dutanga cyane cyane ni ikawa. One cup nkuko nabivuze, bamwe bagiye bambaza ngo why one cup. Nuko mubizi abantu banywa ikawa one cup at a time, igikombe kimwe cy'ikawa. N'abayikunda cyane ntabwo yongeza ngo munyongere, arayinywa hanyuma haca amandi masaha makeya akaza kongera akiyongera. Ariko icyo gikombe kimwe cy'umuntu anyweye cy'ikawa gihindura ubuzima bw'abahinzi b'ikawa n'abantu bari muri societe. Murabizi ekonomi y'u Rwanda ko ishingiye kuri ku buhinzi n'ubworozi. Abaturage benshi babaho ubuzima bwabo cyane cyane cyo gihingwa cy'ikawa, hari ikintu kibafasha mu buzima bwa buri munsi. Rero no kuvuga ngo twebwe twabaye one cup tubashishikariza ko mu ikawa y'u Rwanda, no kuvuga ngo kimwe cyane ya kawa idatunganyije twohereza amahanga iranagabanyuka, bikatwinjiriza rero amadovize locally ahagije, ariko na cyane cyane duteza wa muturage imbere. Ikawa tutunganya rero mu buryo tubitunganya mu buryo bw'umwimerere, ahantu dukorera ni naho tuyitunganyiriza, tukayikaranga, tukayitora, twayitoye tukayikaranga, tukanayipakinga mu buryo bukurikije amabwiriza y'ubuziranenge. So dufite ubuziranenge. Iyo uje kunywa ikawa iwacu ntago uba ufite gutekereza utari ku bintu byuje ubuziranenge koko. Ibyo ni ibintu byose tuba twarashyize mu murongo. Umuntu atugana aho dukorera hariya akaba ashobora kwiyakira akanywa ikawa nziza. Murabizi ko hari ikawa nyinshi zicuruzwa ugasanga zacurujwe mu buryo buri kamasho nyinshi mu hantu hatandukanye ntashaka kuvuga wenda, ariko ugasanga ni ikawa nziza cyane wenda kubera ko ibihenzeho gato isohoka nk'igihugu, abaturarwanda bagira amahirwe yo gusogongera ikawa nziza. Rero iyo uje iwacu twafashe icyo cyemezo cyo kuvuga ngo tujye dutunganya ikawa nziza gusa, abashaka kuyinywa ariko n'abashaka kuyigura ngo bayijyane mu rugo nabo turabakira, tukabahereza ikawa ibifunze, baba bashaka kuyikoresha amahoteli, baba bashaka kuyikoresha muri coffee shops, tukabasuplying, ndetse n'abari hanze y'igihugu tugashaka kuyibagezaho. Mu by'ukuri uyu ni umwanya mwiza wo gushimira aya mahirwe tuba twagize. Murakoze cyane kugira ngo tuvugane n'abanyamakuru bose bari hano. Nk'uko ubushize kandi twe twanabibemereye, hari uwo twahuye arambaza ati ariko ubushize mwatwemereye ikawa byagenze gute? Ndashaka kumara impungenge mubaza ahubwo se byagenze gute kutagaragaye wowe? Ni ukuvuga ngo nk'uko umwaka ushize uko twabigenje, turabizi ko akazi k'abanyamakuru cyane cyane kavunana. Hari abafata amashusho bari hano ugasanga yagiye kuyararamo wenda editinga, hari abashaka gutanga raporo ugasanga kubera umunsi wose aba yiriwe wenda azenguruka ugasanga wamunanira utejemo agakawa kagufasha. It's a booster. Ushaka kongera gukora andi masaha 2, agakawa kacu gashobora kongera andi masaha 2 3 ugakora akazi kagasoza utasinziriye ngo wibagirwe ibyo wakoraga. No kuvuga ngo niba uri uwo muntu umeze gutyo ushaka kugira ngo tugire icyo tugufasha, ubushize twe twabemereye tuti rwose mutugane, kubera akazi kanyu mukora turakubaha cyane. Guhera uyu munsi tunaberamo na Noheli kugeza itariki 5 z'ukwa mbere turaza kuvugana n'abateguye igitaramo, abantu bari kuri liste bose bazafata nka kopi. Muremewe kutugana kuri one cup, ukabona 1 cup of coffee per day. Ku munsi umwe ushobora uremerewe kuza ugafata igikombe cy'ikawa kimwe ku munsi kugeza itariki 5 umwaka utaha. Ubwo rero Noheli yanyu wari umwaka mushya, muremerewe kuba mwatugana. Muri ubwo buryo turabashimira indirectly kubera ko hari uburyo mufasha Chorale de Kigali ari abantu, kubera ko Chorale de Kigali iratwubaka mu mwuka. Twebwe rero twumva ko dushobora gutera inkunga yacu twubaka imibiri, twubaka umubiri wanyu kugira ngo Chorale nayo de Kigali idufashe kubaka roho zacu mu buryo bwo guteza imbere umurimo w'Imana, kubera ko church idacuruza. Rero twebwe bacuruza hari uburyo dushobora gufatikanya. Murakoze cyane. ayo mashyi se na aranshi ya buri munsi. Murakoze cyane. Dukorera ku Gishushu
atari kure ya RDB bigeze muri Feruje ucuri kuri ya muhanda usa mu Sonatibe gato ukata umuhanda wa kaburimbo gahanda gato ka kaburimbo kambere ibumoso uragakomezamo urenga nk'amataje nk'abiri ni igipangu kinini gifunguye ahantu heza cyane parking ibihari hari ushaka kuzuza parking yuzuye na ahantu heza ushaka kwiyakira ari birthday ari igikorwa kindi cyagutse ari inama ari ahantu ushaka gukorera hatuje udashaka bagusakuriza ushaka kuhagana ari take away ari na event yari yose na ahantu hanini hagutse hatacucitse no kuvuga ngo turabakiriye mwese kuza mugasura muri ibi bihe muri free murakoze. Thank you so much. Urakoze cyane katujye muri session y'ibibazo ngira ngo turi ranje 3 biraza kutworohera ubwo hano reka mfatemo. Ndabanza gushimira ko Radio Kigali umufatanyabikorwa wacu nka RBA hanyuma mfite ibibazo bibiri imyaka ni 11 Christmas carols iba ni bya bindi dutegereje by'umwaka washize cyangwa uyu mwaka hari umwihariko mufitiye abakunzi banyu hanyuma ikindi muze kutubwira Korali do Kigali ni imwe muri korali nkuru dufite hano mu Rwanda imaze igihe kinini ifite abakunzi benshi ikurikiranwa n'abantu ibyuma by'abazungu byari mu myaka yose mumaze ni imyaka musobanura gute n'urugendo muvugaho iki ni izihe challenge mwahuye nazo hanyuma muze no kutubwira mwiteguye gukomeza kubera korali zindi cyitegererezo murakoze cyane. Murakoze nitwa Iva Eltier marera today 250 cya today 250 ndashaka kubaza korali de Kigali mu myaka yose mumaze mukora iki gitaramo cya Christmas Carols ni uwuhe mwaka mwavuga muti uyu mwaka rwose natwe waratwemeje twaratunguwe twinjije amafaranga menshi kuruta iyindi myaka na cyane ko mwatubwiye ko kiba ari igitaramo gihenze mu by'ukuri no mu bigaragara kiba gihenze ese ku bijyanye n'ayo mushora bigaruka bite ubwo ikindi cyanyuma ni kuri Sanlam abantu benshi bakunze kwiramata ko Sanlam Alliance abantu benshi bakunze kwiramata ko mu gihe umuntu ari kwizigamira cyangwa kubika bijyanye n'impanuka nyine ayatanga nta kibazo gusa mubishishikariza abantu ariko mu gihe habaye nk'iyo mpanuka kugira ngo bamufashe cyangwa mumusubize wenda uburyo mwagombaga kumuhereza hari ukuntu bigoranamo bigatinda bigasa nkaho nyine ari ugusiragizwa abantu benshi tujya tubona babyiramataho ese ni uwuhe mwihariko wanyu kuri iyo ngingo akanyuma nasorezaho n'ubundi ni kuri Sanlam Alliance watubwiye ko mwahuje imbaraga na Alliance mbere mwari Sanlam hari umuntu utekereza ko Sanlam yari itangiye gufeiringa bagatereka twisunge bari abafite amaboko aremereye kugira ngo bongere batuzamure mwasobanurira neza impamvu ki muhitamo kujya kujoininga Alliance nimba nta kibazo cy'ubukungu mwe mwagize murakoze. Nitwa Olivier Baganizi ndashaka kubaza utubazo dutatu ariko turi kumwe icya mbere ndashaka kwibaza ko Radio Kigali ko mwiyumva iyo mubona muvuga konseri abanyarwanda bose bakitabira muri rusange kandi bikagenda neza. Icya kabiri ko tubona umubare wa mitajya ugabanuka nta baririmbyi bavamo ngo hajyemo n'abandi ese kujyamo byo bisaba iki. Icya gatatu ibanga ni irihe kugira ngo n'andi makorari yo muri Eglise Catholique ashobore kuba yabigiraho. Twabasubije bino kugira ngo byihute ubwo hari ibyo president usubize ariko na vice president hari bijyanye n'imari mwungutse ryari n'uhe mwaka mwabonye agatubutse kurenza undi ubwo president cyangwa duhere ku muterankunga Sanlam Alliance. Reka duhere ku bibazo bikomeye ibyo ngira ngo biroroshye. Icya mbere ndagira ngo nshimire Today 250 ikibazo mubajije
iyo umuntu agiye kugura ubwishingizi muranye biranditse nkusubiza nkoresheje process uko bigenda. Iyo ugiye kugura ubwishingizi ni amasezerano ugirana hagati yawe n'umwishingizi. Iyo impanuka ibaye kugira ngo byemezwe ko ubwabyo ari impanuka, amategeko agenga igihugu cyacu nuko ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda rigomba kwemeza ko iyo mpanuka yabaye, bakagaragaza nyirabayazana w'impanuka. Hanyuma bisaba ko impamvu abantu benshi bijujuta nuko imodoka nari ntwaye njyana umwana ku ishuri iyo igonze cyangwa ikagongwa deja mbaderanje. Niyo umusobanuriye ngo shaka umupolisi apime kuko ari muri etat critique, ari mu bihe bimugoye, ntabwo ari bwakire kandi turabyumva. Nyuma y'icyo iyo ubwo icyo ni cyoroshye. Iyo imodoka yishingiwe muri Sanlam Alliance igonze umunyamaguru utazi n'iby'ubwishingizi na gato, mbere y'uko aza kutureba, niyo mpamvu itangazamakuru n'imbaraga za kane z'ubutegetsi nimwe mu educating a public, nimwe muha amakuru, nimwe mutanga ubumenyi ku banyarwanda. Mbere y'uko aza kutureba dufite ibibazo ko mbere y'uko ajya kureba umwishingizi ajya gushaka bitwa abanyamategeko, abavoka. Hanyuma uwo mwavoka nawe utegereje igihembo uzabanza kwiga urubanza. Sinzi niba hari umuntu wari wahura na kesi ituma ajya mu manza, ashobora kumara ibyumweru bibiri ngo akiga urubanza. Wowe uwawe icyambere cyo niba atitabye Imana ari kubura nuko avuzwe. Hanyuma uyu munyamategeko ku mafaranga twakakwishyuye wowe agusabaho pourcentage, hari akaguru yacitse. Turagira ngo nk'uko umuntu aza kugura ubwishingizi akabugura natwe, akabugura na assurance, nagira n'impanuka najye kureba assurance, kuko uko hajyamo abandi bantu hagati aho urugendo ruba rurerure, uwakitaweho bigatinda. Ntabwo duhakana ko bitinda, ariko ubu tuvugana n'inzego zose bireba. Nari ngiye gutanga urugero kuri jye, ariko reka no kurukoresha. Ariko mu minsi ishize nakoze impanuka, ntimuze kubikoresha urugero muri gukoresha. Nagize impanuka mu masaha y'umugoroba, hafi saa 9:30 z'umugoroba. Biba bigoye ko aho ugiriye impanuka muri iyo area haba hari traffic police, mushobora no kumara amasaha 2 byinshi bari kwatendinga ku zindi nshingano. Ni ukuvuga ayo masaha 2 yonyine ntabwo urakarira umupolisi, urakarira umwasureri. Hanyuma kuko bafite inshingano nyinshi, bisaba ko uwe wakoze impanuka ujya kudeklara, uwo wayikoreye akajya kudeklara nawe, mukajya gukora statement, sibyo, kuri polisi, bakazakora inyandiko mvugo y'impanuka. Bitwara urugendo rurerure. Ntabwo ari uko tudashaka kwishyura, ahubwo turi kuvugana n'inzego bicamo zose kugira ngo iyo process igirwe ngufi. Ariko iyo ibyangombwa ukwiriye kugaragaza bisabwa muri dossier, iyo bigaragajwe ntabwo birenza amasaha 48 utishyura. Ibyo nibyo Sanlam Alliance ikora. Ahubwo ibyo byangombwa bitumwa nibyo bishobora gutinza. Ikindi turi gukora, ntabwo ari byiza ko dusobanurira abantu ibikubiye mu masezerano igihe bagize impanuka. Dukwiriye, turi gufatanya na BNR niwe regulator wacu, turi gufatanya n'izindi nzego bireba mu cyo twita public education, guhugura abaturage, kubabwira ngo mbere y'uko ugura ubwishingizi menya icyo uguze, kugira ngo ejo ni haba impanuka utaza guhura n'icyo kibazo. Reka nkoreshe urugero nsoza kuri icyo kibazo. Buriya kutunza imodoka hano, burya ubwishingizi polisi gusaba ni iby'abandi wakwangiza igihe waba ukoze impanuka, nibwo bwishingizi bw'itegeko. Abenshi iyo tugiye kugura ubwishingizi tugura ubwa make, sibyo se? Mu mpeka kandi ka make. Burya kandi ka make ntabwo wemerewe gutwara muri iriya modoka, ubundi ntiwemerewe gutwaramo umugore wawe n'abana bawe, kuko ntabwo ari abatiere, ntabwo ari third party, ntabwo ari abandi bantu kuri wowe, muri directly related, mufitanye isano. Uramutse ukoze impanuka ufitemo umukozi wo mu rugo, kuko nta sano mufitanye, uwo mukozi twamwishyura kuko ni umutiere. Wahaye umuntu lift, uwo muntu arishyurwa.
ariko uwo mufitanye isano direct ntabwo uba waramufatiye ubwishingizi kuko waguze akamake. Ni ukuvuga ngo nitujya kugura ubwishingizi tugura ubwishingizi atari bwo kwerekana igihe wabudusabye, tugura ubukenewe. Nicyo cyadufasha, kandi iyo bikozwe gutyo biricyo. Nta cyumweru gishize imodoka yanjye ikoze accident, niyo najemo. Ntabwo ari uko nkora mu bwishingizi, byarihutishijwe, niyo najemo. Bivuze ngo nuko nari mfite icyo bita comprehensive, donc byose byahise bikemuka. Hanyuma kwihuza kwa Sanlam na Allianz, ntabwo Sanlam yagiye gushaka Allianz yarambagije Sanlam. Kugira ngo wumve Sanlam iyo ariyo muri Afurika, twari tumaze imyaka isaga 135 muri Afurika. Twakoreraga mu bihugu 27. Ni twebwe sosiyete y'imari nini ku mugabane wa Afurika, sibyo? Bashakaga kuza ku isoko rya Afurika, bashaka umuntu wa mbere ku isoko bafatanya kugira ngo brand yabo ikure. Habaye rero ikitwa joint venture, guhuza imbaraga. Twe rero nka Sanlam Allianz Rwanda tumaze imyaka isaga 5 yikurikiranya ari twe tuyoboye isoko, icyo bita market leaders. Muri V dukontorora ibirenga 57% by'isoko ryose ry'abafata ubwishingizi bw'ubuzima. Muri V 57%, abasigaye bagabana ako ngako gato bahari. Muri generali nibo bayoboye isoko, bafite hafi 28-30 hafi aho. Bivuze ngo n'imbaraga, ngira ngo niyo ugiye kurambagiza uhitamo umukobwa mwiza. Rero baraturambagije kuko ibyiza turabifite. So message ni imwe, twongereye imbaraga. Ntabwo ari uko twari ducitse imbaraga, nta nubwo twari dufite n'ikibazo cya profitability, kunguka n'ibindi. Ngira ngo ibikorwa byiza dufite muri uyu mujyi, dufite n'uruhare mu nyubako zikomeye muri uyu mujyi. Kuri Saint Michel aho babarizwa, ya nzu nziza y'umweru irimo ibitaro bivura amaso, ni imwe mu mitungo Sanlam Allianz ifite mu Rwanda. Hepfo aha ngaha Kacyiru hari Prima apartment nziza cyane. Mu Kiyovu ya North Second hari yitwa Altis. So dufite izo mbaraga, kandi ni twe sosiyete y'ubwishingizi ifite amashami menshi mu Rwanda, ifite abahuza mu by'ubucuruzi benshi basaga 500 bakora kinyamwuga mu Rwanda hose. Rero nta kibazo na kimwe dufite aho bw'imbaraga zariyongera. Yakoze cyane. Rakoze cyane. Ubwo president nta bukene buri muri Sanlam Allianz tubyongereho. Perezida, ngira ngo twata tujya ku kibazo, hari Ivan na Moses ndetse na Baganizi. Yego, birajya guhura, ariko Moses yabaje ngo mu myaka 11 tumaze nyine dukora iki gitaramo, avuga ngo uno mwaka wo nuwe mwihariko. Ngira ngo nicyo yibanzeho, nuwe mwihariko dufite. Umwihariko ngira ngo ubu w'iki gitaramo muri rusange ni igitaramo kimwe. Iyo cyitwa Christmas Carols Concert, ni igitaramo n'ubundi kiri mu bihe bya Noheli, kiba byanze bikunze kitagomba kuburamo ikintu cya Noheli. Indirimbo za Noheli, kwinjira mu minsi mikuru ya Noheli, kuvuga abana mu gihe cya Noheli, kwifuriza abantu umwaka mushya, kwifuriza abantu ibyishimo by'impera z'umwaka. Hari ikidahinduka kiba kirimo, ariko hahinduka isomo umuntu akura mu cyabanje. Abantu uko bishima, burya urabibona ko muzika ntihinduka. Ushobora guhindura indirimbo ariko ikaba ibyinitse nka yindi y'ubushize, ariko ugahindura ukamuha inshyashya cyangwa ukamuha n'amagambo meza. Indirimbo tugenda tureba izo abakunzi bakunda. Uko igitaramo kirangiye batubwira uko byagenze, ibyo bashima, ibyo badashima, tukagenda tureba icyo twakosora n'icyo twazasubiramo ku bundi buryo. Uyu mwaka by'umwihariko twahaye urubuga abakunzi bacu guhera mu kwa 2, batwandikira indirimbo bashaka. Kera bajyaga bahitamo izo twaririmbyeho, ubu ngubu batwandikira izo bumva bashaka tutigeze tunaririmba. Izo ndirimbo zigeze hafi muri 70% z'izo tuzaririmba ubu ngubu. Urumva igitaramo gisa n'icyegerejwe abakunzi bacu,
kugira ngo bo aribo bahitemo, ubundi twabahitiragamo, ariko natwe tuba tuzi bimwe mu byo bakeneye batatubwiye tukabibategurira. Harimo rero ibyo ngibyo, ariko hagiye harimo n'indirimbo inshyashya tuba twahimbye, harimo imicurangire ubona ko yateye imbere kurushaho uko turirimbye none nuko turirimbye ubukurikiraho usanga twiyongereyeho, ariko ubu ngubu imicurangire yiyongereye kurushaho, ariko n'amajwi agenda amenyera birushaho kuba byiza. Sinjya kuvuga ibyo kwambara ko buri mwaka duhitamo guhindura kugira ngo nuza ijisho rireba ubwaryo ribone ko ahantu ari heza, ribone ko hari igihe winjira ahantu hateguye ukumva ko uruhutse. Natwe dutegura n'imyambarire ku buryo uturebye yumva mu mubiri we aruhutse, yumva ko abonye ibintu byiza. Haba harimo ibishya rero buri gihe, ariko ikidahinduka nuko dutegura ibijyana muri Noheli n'ibyishimo by'impera z'umwaka bihoraho, iyo sura ihoraho. Sinzi nambisubije neza, ariko umwihariko ukomoka uko ubushize biba byaragenze. Urugendo rwa Korali de Kigali ubwo murambaza ikishingwa cyangwa mu rugendo rw'imyaka 11. ngira ngo yagarukaga kuri iyo myaka 11 tereka niba ari okay. Imyaka 11 challenge ni ihe nta hari igihe ubona ko aho dukorera hakeneye kuba hanini. Twatanye challenge ihoraho nini dufite mu Rwanda, nta nzu bakoreramo muzika nk'iyi dukora ihaba. Ni challenge nini cyane kubera ko iyo turirimbiye mu nzu nk'iyi ya siporo, kugira ngo abantu bumve amajwi uko tuyashaka cyangwa se byegereye uko akwiye kumera, bidusaba nanone indangururamajwi zifite ubunyamwuga bwisumbuyeho, zikaba nyinshi, zigahenda, ugasanga turi gupfundikanya kugira ngo ibintu abantu bakwiye kubona babibonera mu nzu yabugenewe babibonere hano mu nzu yagenewe siporo. Ni challenge nini cyane inahari ku banyamuzika, ngira ngo bandi sinavugira abasekira, ariko nkatwe dukorera muzika ari uburyo n'ibyuma burya byangiza amajwi ho akantu, ariko uwasanga tuyiririmba n'amajwi y'abari abantu bose uko ari 100 ayumva neza mu nzu zabugenewe. Challenge hari rero y'igihe kinini cyane, iyo myaka yose munatubwirire wenda babifitemo ubasha namwe abashoramari babarimo niba bishoboka, nkaho gushinga televiziyo ukaba wakubaka nka theatre imwe mu gihugu ishobora kwakira abantu nk'ibihumbi 5 nibura cyangwa 10, tukajya tubaririmbira no muzika, nibura umuntu akinjiramo ntahendwe n'indangururamajwi, akinjiramo ahita aririmbira abantu, ya mafaranga akajya agabanuka agenda kwirira. Niyo challenge ikomeye, ndetse n'izindi zishamikiyeho, kugira ngo ntaza kuvuga ngo igitaramo kiraduhenda cyane nkaba ngarutse kuri bya bindi navuze. Byose biterwa niyo infrastructure itahari ikomeye, ariko kuba bihenda ni challenge. Hari utundi dushamikiyeho two kuba tugenda aho tugenda dukorera, mbere yo kuhava abantu babanza kuza bakaba benshi, tukabura aho tubashyira. Nko muri 2018 niba ntabyitiranyije na 2019, 2018 nibyo twakoreye mu ihema rya Kigali. Bisaba ko abantu tubasubiza n'amafaranga kuko baba bananiwe kwinjira. Turagenda tukibeshya tukavuga ngo Kigali yakira abantu 3000, tukibagirwa ko handi twashyize stage hashobora kwicara abantu 500, ukagurisha tike z'3000, ba 500 bakabura aho bajya kuko burya aho stage yagiye ntibahicaye. Icyo gihe twagize icyo kibazo, bisaba ko abantu tubasubiza amafaranga yabo kuko twabaze nabi imyanya ijya muri sale. Ako kara gachallenge, ariko katari kabi, ni challenge iguha ikizami cy'ejo uko bizagenda. Bituma rero tutangira gutekereza hano muri arena ho ntabwo baruzura ngo babure imyanya, ariko icyaho nuko nyine byo bisaba amafaranga menshi cyane kurusha ibindi bihe n'ahandi twagiye dukorera. Bigasaba rero ko umuntu akomeza kwiruka ahangayitswe n'amafaranga, kandi muzika ayifite n'abantu bayishaka. Niyo challenge ikomeye. Ubwo ndumva mbisubije muri rusange. Hanyuma 250 izo sinabonye sinabyanditse, ariko nabifashe ko ari 250 today 250. N'umwaka ngo twakoze tugahomba tukishima cyane, umwaka twakoze tukishimamo cyane, tukinjiza amafaranga menshi. Mbese no kuvuga ngo ese ayo mushora agaruka ke murabyishimira, ni nkaho muri rusange. Nta mwaka numva byagenze
buri mwaka turishima turanye igitaramo kubera ko abantu dusohoka badushima nyine bishimye nabo, ariko aho twagiye dukorera hose iyo ari hato ntitwinjiza menshi, haba ari hato nyine. Za ndangururamajwi na bya bindi twakoresheje mu gutangaza byose, ugasanga amafaranga muri rusange yahuriyemo. Banza biganga ari buvuge kurushaho, ariko kuhera 2013 twakoraga ahantu hato, twatangiye dukorera muri Novotel, twakoreyemo ari nko mu kwa gatandatu, abantu barabikunda duhita twimukira muri Serena. Muri Serena rero hinjira abantu batagera ku 1000 cyangwa 1000. Iyo wishyuza amafaranga 10,000, ayo winjiza usanga abihuriramo nayo wishyuye sono, ayo baguze imyenda yo ntanavemo. Burya tugitangira nk'imyaka nyinshi hafi nk'icumi, usanga nta nyungu, kuko nk'imyenda tuba twambaye ntabwo agaruka yayo n'ubu ibindi, ariko tukagira amahirwe bigahwaniramo. Ubu ngubu muri Arena niho twagerageje ko abantu binjiramo ari benshi, amafaranga akazamuka, ariko nanone ibyatwara bikaba byinshi ko Arena bwayo ntihendutse, irahenze, n'izo ndangururamajwi zirushaho guhenda uko tuje hano. Nta na rimwe nakubwira ngo twarishimye cyane mu bijyanye n'amafaranga, ariko ntitwarize nanone, kuko ntitujyana imyenda ngo abantu baze kutwirukankaho ko twabambuye. Ahubwo iko nagusubiza ntiturambura na rimwe, ariko ntitwunguka rwose ngo ubone ko hari inyungu, kwa kundi ushobora kuvuga ngo ubutaha nzabasha kwishyurira sale ntabanje kujya kwa Saniramu, ntabanje kujya kwa Renite, ntabanje kujya kwa abantu bose. Biracyagenda ubu ngubu biracyagenda biringanira, ibyo dusaruye ugakubitaho n'ibyo abaterankunga bihwaniramo n'ibyo twakoresheje mu gutegura igitaramo. Ariko nta complain yo kuvuga ngo tubanye n'umwenda, kereka uno mwaka nibiba, ariko ntibizaba. Ubwo rero nta complain, ariko ntiturunguka mu by'ukuri ngo umuntu avuge ngo igitaramo twungutse. Turitotomba ahubwo ngo burya tudakoresha ya hano, ahari twari kubona miliyoni 2, ariko ubwo bizakunda ubutaha abaterankunga n'ibinjiramo. Icyo nabonye uko byagenda hano mu gukora igitaramo hano ko hahenze, abaterankunga babaye benshi kunguka byashoboka, ariko wiringiye amatike y'abagura ntibishoboka, usanga bigenda bihwaniramo. Baganizi yabajije ati mwiyumva mute muri Korado ya Kigali iyo mutegura bino bintu bigakunda? Ngira ngo niko yifuzaga ko twumva ikibazo. Turishima nyine, turishima tukumva tuzongera tukagaruka, dutera imbaraga zo kuzongera gukora n'ubundi n'ubutaha, kubera ko intego yacu buriya Korado ya Kigali ni korali iyo mu Kiliziya Katolika ibarizwa kuri Saint Michel, ariko buriya tunanditse muri RGB nka NGO. Intego ikaba ari uguteza imbere muzika yanditse mu Rwanda ku buryo ibigera ku rwego mpuzamahanga. Ari nayo mpamvu ubona duhora tuvuga ngo ntiturageraho tugera, ariko icyo tubonye cy'ubuhanga tukakizana kugira ngo mu gishima twongere. Iyo ntego rero twumva tugenda tuyisatira uko tukoze ikintu bakagishima, twiyumvamo ibyishimo, ariko tukumva dufite indi nshingano yo kongera kwizamura kurushaho. Ibanga rero wabajije ngo ni irihe ku buryo twafasha n'andi makorali. Ibanga nyine ni ugukora cyane. Ibi dukora ni ibintu bitabyara inyungu muri rusange, ariko inyungu zirimo kumva twishimye natwe tukaguma hamwe nka groupe iririmbira hamwe, tubona ko abantu badukunze. Ibanga ni iryo ngiryo ryo gukora neza udategereje inyungu, kubera ko inyungu ziza mu bundi buryo bwo kumva wishimye, umutima unogewe. Niryo banga dukoresha. Andi makorali nayo yakagombye kurikoresha, ariko nayo turabibona ko yabitangiye. Amakorali menshi ngira ngo ubu dufite igitaramo kuri 22 n'ejo bundi, ariko hari amakorali magenzi yacu amaze iminsi akora ibitaramo, ubona ko nabo ibanga barifite gukora cyane, kwihangana ugakora bikabyara umusaruro nk'uriya tumaze igihe tubona mu yandi makorali. Nayo yarabifashe, ni ibanga nyine. Ubwo ibanga dufite ni ukwereka abantu uko kwihangana ariko ugakora cyane. Umubare muratubwira ko umubare tutagabanuka cyangwa ntitwiyongereze, nta bavamo nta biyongeramo. Umubare wacu hari abantu baraza buri gihe, bakinjira bakanagenda kubera n'imirimo. Haruza akorera muri Kigali akajya akorera mu ntara,
hari uza agakorera muri Kigali ubundi bugacya akajya mu mahanga. Usanga dufite abantu barenga 300 yukurikije abagenda bandikwa ku rutonde mu mazina, ariko abahari baririmba ukabona buri gihe bazenguruka 140. Buriya iyo tuje hano muri arena tuba twajonjoye ababifashe n'abatabifashe, mukabona turabantu 100 twenyine cyangwa 90. Duhora turi muri uwo mubare, ariko abantu kubera ubuzima busanzwe harabinjira n'abandi bagasohoka, abandi bakinjira bagasohoka, ariko ubona ko buri mwaka umubare ugenda uriyongera. Ndumva muri rusange ari ibyo mwabajije binyuzemo, kereka haba hari inyunganizi wenda. Kwa vice president ngira ngo akadukoresha ntago ndi buge byinshi, hari ibyo perezida rwose yavuze neza, ntago nabigarukeho. Maybe navuga gato ku kintu kijyanye no kunguka bavuze hejuru, hanyuma nkaza no garuka ku cyo babajije kijyanye n'umwihariko w'igitaramo. Mvuze kuri ibyo ngira ngo ushobora kuba nujuje neza ibyo perezida wa Kohado Kigali yagerageje yasobanuye. Hari ikintu wenda gikomeye nagira ngo mbamenyeshe nuko inyungu mu mafaranga ubwayo iyo tuyitekereje tuba dutangiye gusa n'abatana, cyane cyane kuva kuri turimo turasohoka mu murongo wabo turimo ko muri context ya Kohado Kigali turi NGO cyangwa se umuryango udaharanira inyungu ugamije kwegera nyine abadukunda, abakunzi bacu, tukabaha biriya bintu tubaha. Ni nawo umurimo dukora buri munsi, umunsi ku munsi, kuko burya nubwo dukora igitaramo dufite akazi dukora tugomba gukora nk'abavolontaire, ko dukora nk'abavolontaire abakorerabushake, tukabikorera umuryango wacu w'abakristu, ko murabizi ko tubarizwa kuri Cathedral Saint Michel. Bityo rero umurimo wacu ni w'abavolontaire, niyo tuje tukishyuza ntabwo tuba tugamije inyungu cyane cyane, tuba tugamije kugira ngo bimwe mu byo twakoze twashyizemo ingufu ngo tubashe gukora ibyo bikorwa bibashe kugaruka. Icyo nicyo kiba kigambiriwe, kubera ko turamutse tutari ibyo ngibyo tutabikoze gutyo twaba dutangiye kuva muri uwo murongo inyungu turimo. Bityo rero nubwo amafaranga yaba menshi yaba make, inyungu ya mbere ni fulfillment. Sinzi ko nabyita inyungu ya mbere nuko muba mwishimye, amen, abakristu abatwitabiriye abakunzi bacu baba bishimye yuko hari icyo twabafashije Noheli nziza, twafashije gusoza umwaka. Iyo fulfillment, uwo ni umugambi, iyo niyo nayo misiyo yacu ya mbere. Hanyuma rero niyo habonetse nta jana ryanga murindi niko umunyarwanda avuga, byose tugomba kugaragariza na Rwanda Revenue yuko byinjira mu bikorwa bigamije nyine gukomeza gutsindagira uwo murimo wacu wikora wo gukorera ubushake. Bityo rero hari ibitaramo bimwe bikazamuka ubundi niyo zamuke, ariko buri gihe tugahora turi happy, twishimye, kubera ko intego yacu nyamukuru tuba twayigezeho. Ngarutse cyane ku kintu cyavuzwe rero ngo igitaramo cy'uyu mwaka perezida yageze kuvuga ngo kizaba cyihariye, ariko cyihariye n'ubundi muri wa mwihariko usanzwe ujyanye na kino gitaramo, kuko yabivuze ni Christmas Carols Concert. Ntabwo twahinduye, niduhindura izina hari bizahinduka byinshi, ariko uyu mwaka ngira ngo wabaye umwaka navuga ngo twafashe igitaramo cyane cyane tugihereza beneki. Twabonye ko igitaramo kitakiri cyacu cyane, igitaramo ni icyabo tugikorera. Bityo kumva mbese ibitekerezo byabo byabashimisha. Twagize experience nziza y'umwaka ushize, tubona ngira ngo nibwo twari dufite umubare mwinshi kuva twatangira kino gitaramo cya Christmas Carols Concert. Bwa mbere twari dufite umubare mwinshi kurenza iyo twari dusanzwe tujya, ko cyane cyane ko twanahinduye naho dukorera, ariko twaje hano muri arena nta kindi kibazo gihari, kuko ubundi twageze kuhaza ariko mu gihe cya Covid. Ariko tuhageze ejo mu mwaka ushize tubona abantu baraza ari benshi cyane, hanyuma badusigira rero natwe n'ibitekerezo. Ari nabyo ngira ngo muzabona noneho muri ejo bundi ku cyumweru muzabona ibitekerezo byavuye mu bari bitabiriye ushize. Ibyo bitekerezo rero twabishyize mu ngiro, igitaramo turakibaha gihinduka cy'abaturage. Nukenewe cyane cyane ari umwihariko tuganira turi go turacyubakira concept cyangwa uko kizaba kimeze.
twari twakise ngo crescendo of joy. Crescendo ni bivuga kilatini crescere biva kuzamuka. Mbese ko tuzakora ibyishimo bibyimbye bigenda bizamuka kugera hejuru cyane kuri tuzarangiza kuri note yo hejuru. So nicyo twavugaga cyitwa crescendo of joy. So uko niko kizaba cyubatse, ariko cyane cyane umwimerere wacyo ushingiye ku byifuzo byawo tuzagikora. Ndumva ibindi byari byavuzweho neza, duba twakomeza ariko n'igihe ndabona nacyo gisa naho kigenda kiduceka, ubwo straight to the point kugira ngo natwe dusobanurirwa bize kwihuta. Janvier kugira ngo ni ikibazo cyawe na no the guy yego shaka kibaza Perezida Hodari bijyanye n'amahitamo nk'uko tuvugiye ati kuva mu kwezi kwa mbere twahaye abakunzi bacu ba nyiri igitaramo bahitamo indirimbo. Iyo urebye kuri playlist y'uno mwaka twavuga ko bafitemo uruhe ruhare rungana, bafitemo 80% y'indimo muzaririmba cyangwa se mu kimwe ni 70. Hanyuma kuri vice perezida bijyanye n'iki gitaramo na target mufite ni igitaramo cya Noheli gifasha abakristo kwinjira mu byishimo bya Noheli, ariko Noheli isobanurwa nk'umunsi wagenewe abana. Umuntu yakibaza ko cyangwa twakibaza ku cyumweru abana mu bafite uruhe ruhisho, hari abana bagenzi bazabataramira, hari bombo mwateguye. Hanyuma perezida bijyanye n'imyaka 11 ishize mukora iki gitaramo no muri covid mwakomeje kutugaragariza namwe mu mashusho menshi mushyira hanze, tubabona mwakoreye concert hano. Izi mbaraga z'imyaka 11 ishize ariko ntitwanabonye mwifatanya n'izindi korali, nuko korali do Kigali ihagije cyangwa mwagiye mugereza gufatanya n'izindi korali bikanga? Bakoze. Murakoze cyane, ampaye umwanya ngo yasubijwe. Nitwa Rwematseri, ndi umunyamakuru wa Dimanzi. Murakoze cyane no kuba mwaradushize kuri bana nk'abafatanya ibikorwa. Umwaka ushize BK Arena yarakubise iruzura, kugira ngo mbonereho kubaza nizihe imbaraga mukoresha nka korali do Kigali kugira ngo abantu babitabire cyane noneho baturuke mu madini yose. Abasilamu barambura amaboko bose baririmba ngo ni urutare rwanjye. Murakoze cyane. Abagiye gusubiza ngira ngo twasa kugerageza guhina kugira ngo bize kwihuta, hanyuma tukajya mu bindi bibazo. Murakoze cyane, wa mugari ndihuta. Nari nabivuze abantu twabahaye uruhare rwo guhitamo kuva mu kwa kabiri. Umubare w'indirimbo batubwiye nizo tuzaririmba iyo ubaze neza ubona ni hafi na 70%. 70%. Ubwo nyirango Janvier ndamusubije kuko ni nyinshi pe, batubwiye nyinshi kandi usanga ni nziza. Hanyuma uruhisho rw'abana banza biganga ari buruvuga, ariko banza reka mureke nanjye kuba ngo reka tubibike nk'agaseke. Ibyo byose dufite abana bazaririmba kandi bakagira uko bareba abandi bana. Kwifatanya n'izindi korali, korali do Kigali ni korali nyine kuriya turirimba turi abantu 100 n'andi makorali akaba ari 100, guhura cyangwa ari 50 guhura tukarimbira hamwe, buriya nta kintu byakongera kuri biriya. Kubera ko dufite amakorali menshi cyane hano mu gihugu kandi nayo ari neza, gusa ko tutitoreza hamwe abantu bagize korali buriya dushaka kuririmba indirimbo imwe mu kuma ntisa n'iyo abandi baririmbye nabo ari indirimbo imwe, kubera ibara ijwi riba rifite cyangwa uburyo mwamwitoje kubiririmba cyangwa abatoza mugiye mufite. Kwifatanya n'abandi ariko kugira ngo tubone umwanya wo kujya kwitoreza hamwe ngo tugire ibara rimwe ry'ijwi turabitinya, twanga kugira ngo tujye kubasaba ibyo natwe dufite, noneho bitwongereho izindi mbaraga zo gukoresha kandi n'izindi natwe dufite tugomba kuzishyira hamwe. Noneho ugasanga umusaruro nta nawo ni uguhura gusa kugira ngo duhure kuko turi benshi, ariko nta sinzi ukibajije niba wenda yaza kumfasha nyuma nako ni Janvier. Inyungu zo kwifatanya n'abantu benshi nkeka ko bishobora tukabona nk'umuhanga tujya dutekereza gufata nk'abanyamahanga burya abanyamahanga barimba bino turirimba, yumvise nk'umuntu twa Bocheri aramutse aje ukumva wenda nka groupe itozwa wenda
na kadebe simbizi ariko uhamaze nka Celine Dion nka Rakeri bano bantu muzi bakaze bafite ikintu bashobora kuzana noneho namwe mukabona ko hari inyungu zibonetse aho gufata ikorari iririmba neza natwe turirimba neza ariko kimwe ku rwego rumwe ukaza mukifatanya tubona nta mpamvu yo kubyirukamo cyane kuko natwe turi benshi kandi dufite n'ubuhanga bundi ariko niyo kureri umuntu aririmbamo ukaba utayangiza kugira ngo utaza gutwara imbaraga zo kujya gukora amarepetisiyo menshi hirya no hino ntabwo tubyirukira rero ariko tubonye nk'umuhanga uturusha kumuhamagara tugafatanya twabikora ntabwo turatangira kubikora wenda tuzabikora ikindi gihe Rwema arimo kuvuga ati Bekari nakuzura ni irihe banga nta banga rindi nuko ubu twaje muri arena kuko twari tuvuye ahuzuye cyane uko turirimbye abantu bakabikunda uje bwa mbere ntagaruka uwo bwiye ngo byari biryoshye ubutaharaza ibanga ni ugukomeza gukora cyane kandi neza icyo tugezeho none ejo tukajya turushaho niryo banga kandi tumaze kubibona uko twakoze none muno mwaka ubukurikiyeho birushaho ni ibyo muri rusange bari babajije buri gihe bazaza muri kino gitaramo baza muri iki gitaramo ni abana ubundi iki gitaramo ubwacyo kiri family based ni igitaramo cy'umuryango bityo rero umuryango ikintu cyawe cyuranga n'abana bari kutubaza abana bazaza dufite nk'abana benshi bazaririmbirwa na bagenzi babo ubwo rero uwo n'umwihariko ukomeye hanyuma nk'uko perezida yavuze abana bagenzi babo rero bazaganiriza nabo bazabaganiriza ukuntu barebe uko bagenzi reka tubigire agaseke kabo. Murakoze nitwa Jay Mubera nkorera Isibo TV by'umwihariko mu kiganiro The Choice Live. Ndashaka kubaza ku ruhande rwa kwa Radio Kigali perezida uraza kudufasha ndavuga ku kintu kijyanye na venue ko Radio Kigali ni imwe mu makorali navuga ko yamaze gukonvenka ko ariyo korali iyoboye izindi hano mu Rwanda. Iyo mugiye gupanga ahantu muzakorera ntibyaba byiza mugiye mufata ahantu hagutse cyane ko dufite ibikorwa remezo noneho uyu munsi mushobora kuba mutakabaye mwongera gukorera muri BK Arena wenda mukajya gukorera muri Stade Amahoro kugira ngo wenda muhe ibyishimo kuko abantu bose baba bashaka kubareba. Icyo ni icyambere. Ikibazo cya kabiri ndabaza ku kijyanye n'indirimbo ugeze gukomoza ku bahanzi ba Sekira ariko korali do Kigali namwe hari ukuntu mujya muduha ibyishimo mu bitaramo byanyu mukaririmba indirimbo z'abahanzi ba Sekira. Ese uyu mwaka tuzabona ibihangano nk'ubushize mwaririmbye indirimbo za Baburavani twaba tuzabona n'ubundi hari ibindi bihangano bya Sekira muzakora? Iki ni ikibazo cyanjye cya gatatu ari nacyo cya nyuma ndabaza ku ruhande rwa Sanlam. Vuze Sanlam ihora ibatera inkunga kuva mwatangirana nabo ariko ndashaka kubabaza ese nta bandi bahanzi mujya mugerageza gukorana nabo tuve no muri gospel wenda tujye muri Sekira abahanzi bandi basanzwe kuko ntago ari kenshi tubabona mu bitaramo ariko tukababona mu gitaramo cya korali do Kigali muhozaho nta bandi bahanzi mwaba muri open kuba mwakorana nabo? Murakoze cyane. Murakoze nitwa Aime Mugeni nkaba nkorera televiziyo Ishusho. Twabonye dukomeje kubona kuri ko flyers zanyu ziriho 6 PM. Nashakaga kubaza ese BK Arena izafungura sangahe hanyuma iriya saha niyo korali do Kigali zarigeze kuri stage cyangwa se hari ibindi bizabanza mbere? Murakoze nitwa Kayezu Jean de Dieu muri RBA. Mu kanya Vice President yavuze ko nako niko tubizi ko korali do Kigali ni umuryango udaharanira inyungu. Apari y'ibitaramo cyangwa se ibitaramo mukora ni iby'ubucuruzi, haba hari uburyo mujya mugira ibikorwa nakwita mu ndimi z'amahanga wenda giving back to the community nko kuba mwafasha baba ari abakristo cyangwa se n'abo bakunzi ba korali do Kigali ariko binyuze muri ya nyungu muba mwabonye hano muri ibi bitaramo? Ndumva aricyo nashaka kubaza. Murakoze.
reka nsabe kubera ko igihe ntabwo kiri kutwemerera, reka nsabe abantu dusubiza no kuri mu cyubahiro tubagoma straight to the point, and then impamvu ntahise nguha mikoro, hari abantu babanje twagiye dufata amaranje, mutekereze ko hari ikindi cyabayemo, abantu niko byagiye bigenda. Hanyuma nyuma y'ibyo n'ibisubizo dufite ibindi bibazo bitarenze bitatu we end up. Duhere kuri Sanlam. Sanlam Alliance. Alliance. Ngira ngo icyo ngira ngo ni Sanlam Alliance buri gihe tubimenyere. Nuko wakimbajije mbona asa nkaho ntaho hari, ariko yabarije twese. Ngira ngo hari abo duherukana, ntabwo dukorana gusa na Radio Kigali. Hari abo duherukana n'ubundi muri iki cyumba, hari abo nabonye benshi mu nkuru ya 30, ndetse no mu gitaramo Masamba aheruka gukora imyaka 40 y'ubutore, 30 y'ubutore. Rero ntabwo turi muri gospel gusa, ahubwo nyine umuntu wese ugaragaza excellence, donc ugaragaza ubudashyikirwa, turahari kugira ngo dufatikanye mudusange mu bikorwa mufite. Ubwo ndavuga kuko ndabizi ko iki kiganiro cyaza kurebwa n'abo bahanzi. Ndahamya ntashidikanya ko creative art ni imwe muri secteur ziri gukura kandi zitegwa amatwi n'abantu benshi, zikora ku marangamutima ya benshi. Ni verse n'umurongo twanyuzamo ubutumwa bwacu. Rero ntabwo turi kuri Radio Kigali gusa, uyu munsi niyo mpamvu yabo, ariko ni nayo mpamvu turi kumwe namwe. Nuzi undi ufite izo mbaraga kandi nawe uri willing gukorana natwe, Sanlam Alliance amaboko ararambuye, imiryango irafunguye ngo tubakire dukorane, kugira ngo ubwishingizi bwiza bugere kuri bose. Kandi ni cya kindi nahereyeho, live with confidence with us. Niba wumva hari ikintu cyiza ugenera abanyarwanda, tubwire dufatanye tukibageze. Perezida, ubwo mufashije hari ukurya ni ikibazo kibaza ngo twaba tuzakorera muri Stade Amahoro uretse BK Arena. Igihe nikigera BK Arena niyuzura tuzimuka, ariko nkuko nabwiye buriya stade ntago ari ahantu haberanye n'uno muzika wacu, nkuko na hano bitaberanye, ariko birahenda kurushaho uko ugiye ahantu noneho hataberanye kurushaho. Nuba stade byasaba noneho indangururamajwi zikabije guhenda ku buryo ushobora gusanga bigoye. Wajya uririmba amajwi yigurukira hariya, bigasaba none kukaza cyane indangururamajwi zongera zikayabumba akamera nkayo muri yanzu nababwiraga tukeneye kubona ya amphitheatre. Ariko uko abantu bazabikenera tugikenye mu gihugu tutagifite inzu nk'izo, byanze bikunze igihe nikigera bizaba. Hanyuma ibihangano bya Sekira birimo, ariko nta n'icya Buravan kirimo, nta by'abanyarwanda, ariko harimo ibya Sekira by'abanyamahanga, uzasanga abanyamerika n'abandi banyafurika banyuranye bizabonekamo. Mugeni ati 6 PM imiryango izafungura saa 9. Uko twabitangaje imiryango ifungura saa 9, abantu bagatangira kwinjira. Reka mbonereho mbasabe, ubwo mwebwe muvugana na public cyane, mubatubwirire tugira ikibazo, kuko saa 12 ni indirimbo ya mbere umurya w'inanga ubutangiye. Ntitujya twifuza no kugira umunota urengaho tudakoze icyo kintu, ahubwo twifuza ko umuntu yaza mbere akaba akinira babandi bahari, cyangwa tugashaka ikindi cyabarangaza. Ariko saa 12 zuzuye burya tuba dutangiye. Ujya kubona rero ukabona imodoka zuzuriranye hano guhera aha kujya kuri rompuwe mu mujyi, bakirimo baza saa 12 zageze. Kandi ya crescendo yababwiye uko dutegura ngo bitangire biryohera abantu, noneho bize kugera ahasambutse cyane, wa wundi aba yahombye ka kantu kabanza. Umunota wa mbere mu batubwirire ntihazagire uwuhomba, uriho na byiza cyane, ahubwo ushobora gusanga wahombye ntumenye uko cyagitaramo burya cyari kiryoshye ku munota wa mbere. Saa 12 zuzuye rero ni umurya wa mbere uba utangiye witwe icyo gitaramo, gufungura byawe saa 9. Ubwo rero muze kubitubwiriraho abantu, ndumva ari ibyo bibazo baje. Vice President, ikintu kijyanye nuko ibiboneka bisubira cyangwa bigaruka muri societe kibajijwe na RBA cyangwa RBA. Yega, ikibazo cyari cyiza cyane. Reka ntangire mvuga ngo ubundi mu mwimerere karemano wa Radio Kigali twaremewe to give out to the society.
niyo kamere yacu, kubera ko umurimo dukora ntabwo tuwuhembererwa, ni umurimo dukora tuwukorera ubushake, kandi ni umurimo ufasha imitima, uzahura imitima, ufasha abantu gusenga. Deja icyo ni ikintu cya mbere dukora. Noneho uwo murimo tukagenda dukenera imbaraga z'amaboko. Ahantu tuba turirimbira ubusanzwe turakodesha, ibyuma dukoresha bigurwa amafaranga, kandi biba bigomba kujya ku rwego nk'urwo dufite. Kuza ahangaha ubwabyo nabyo birasaba amafaranga. So nuvuga ngo hari ubushobozi bukenerwa, ariko ubundi mu by'ukuri ubwo bushobozi iyo tumaze kubwakira, iyo tugize amahirwe tukabubona, kuko akenshi twikoramo, akenshi buriya abanyamuryango bafite nyine uko batanga, hanyuma twarangiza tukabasha gukora ibi bikorwa birimo amamisa dukora n'izindi performance dukora, birimo n'iyingiyi tuzakoresha ubundi ku cyumweru. Ariko nanone ku rundi ruhande hari n'icyo wavugaga, hari ibindi bikorwa byumvikana bituma dukomeza natwe kubona umwanya wacu muri sosiyete nyarwanda. Ibyo rero nabyo turabikora, bijyanye n'umurimo, tujya dutsura abaturage mu maparuwasi ari ya kure, tukaririmbayo indirimbo, tukagura wenda za mutuelle de santé, tufatanya n'abandi banyarwanda kwibuka jenoside yakorewe abatutsi dukoresheje indirimbo, kuko niwo muhamagaro wacu. Ibyo byose ni give out to the community nk'uko bivugaga bituranga, ariko cyane cyane bikaba ari umwimerere n'ubundi karemano ujyanye n'umurimo twahamagariwe, kuko burya NGO nicyo kintu cya mbere bigomba gukora, no gutanga no kurekura muri sosiyete. Nizere ko ngusubije neza. Murakoze. Ubwo ngira ngo muri iyi minota 3 dusigaranye n'uyu mugabo n'uriya, and dusoreze hano kubera ko ntabwo tuze kubona umwanya wo gukora inkuru. Murakoze. Nitwa Hakizimana Faustin, ndi umunyamakuru kuri Radio Maria. Kubaza korali de Kigali ni korali y'ubukombe imaze imyaka myinshi mu Rwanda ikora ubutumwa, yakoze ibikorwa bitandukanye, ifite ibigwi byinshi cyane. Ngendeye ku bimaze iminsi by'indirimbo zagiye zihagarikwa zitujuje ubuziranenge, hari ukuntu korali de Kigali nka bwa buhanga mufite n'ibya bikorwa byanyu muteganya byo guteza umuziki imbere, mwashyiraho akantu kameze nk'ishuri ku buryo umuhanzi wa Kiliziya Gatolika uzakenera kuba yahanga indirimbo yujuje bya bindi Kiliziya isabwa, yaca muri rya kakandi kameze nk'ishuri ku buryo yaba afite ubwo bumenyi bw'ibanze nibura. Murakoze. Koze amazina yanjye no nkorera MTV. Banza gushima kuri Radio Kigali, navuga ngo nanabaca amaguru ni ariko umugani uvuga ko kuri icyo kibazo cya sound system twabafasha, ariko bavuna amaguru sore. Ikibazo mfite ngiye kirajya kuri Sandam, ni ikibazo twumva cyane ku baturarwanda ndetse natwe hagati yacu, ku kintu kijyanye na transport, cyane ku bamotari biragora iranze. Natwe bituma niba tugiye kugura moto mu buryo natwe tugiye kugura moto kugira ngo bidufashe tugira imbogamizi ku kintu cya assurance ya moto. Ese hari icyo muteganya ku bamotari cyangwa dufasha? Murakoze. So Perezida ngo kaduhere kuri Perezida kugira ngo twihute. Twaba duteganya gushinga ishuri rishobora gufasha abandi ba artiste kugira ngo duhimbe indirimbo zikwiye kandi zidafite ubuziranenge. Nibyo murakoze. Yaragihereye ko muri ino minsi hari kugira ngo inyigisho zabayeho, hari umupadiri wabwiye abantu ko hari indirimbo abantu bahimba ukazanga zijyanye na liturujia zo mu Kiliziya, birabangamira inyigisho za Kiliziya. Koko byari byo, koko hari uhimba indirimbo ugahita ijyana mu Kiliziya, birya ntago ari byo uko yabivuze bikubahiriza. Njya nsaba Kiliziya muri rusange kugira ngo bigere hose kimwe. Twe rero muri Korali de Kigali
gushinga ishuri rizatuma iryo kosa ritabaho aho umuntu ahimba indirimbo ifite amagambo atajyanye, ngira ngo byatinda. Kujya gushinga ishuri ni process ndende, kandi icyo ni ikibazo kiriho muri ino minsi. Wenda icyo twakora, kuko twebwe ubwacu tugira itsinda ry'abahanga muri muzika n'abahanga mu bya liturujia, kuko benshi baba baranize mu bigo by'abapadiri, baba bumva icyo gukora. Tugira itsinda muri korali, uhimbye indirimbo wese ararihereza, rikayijonjora, rikayijora, rikayikosora, tukabona kugira aho tuyiririmba mu kiliziya. Icyo gihe rero wenda tutanategereje ishuri, uwo ari we wese wahimba indirimbo akifuza ko tumurebera ko yujuje ubuziranenge, uwo muganda twawutanga, kuko abantu dufite ni benshi babashije kujora no kugorora nk'uko tubikorera indirimbo twe twihimbiye. Ishuri ariko naryo turaritekereza mu gihe kizaza, ni ibintu bisaba ubushobozi, ntiturabasha kuvuga ngo ni ryari tuzabikora, ariko buri gihe dukora inama turavuga dukeneye gukora ishuri. Ni icyifuzo gihora kigaruka gusa, ariko amaherezo ubwo tugitekereza kizabaho. Banza ari ibyo. Sound system nayishimye cyane, tuzajya tubiyambaza. Abafite amateleviziyo muri rusange, muba mufite n'ubundi, tuzegerane mudufashe kujya dukemura ikibazo cy'uburyo bihenda, noneho tubikoreshe ahantu haduhenda, hajye hahenduka, tunahendurire abaturage bagura amatike bajye bayigura make. Ikibazo cyawe ikibazo cy'abamotari, nta icya mbere Sanlam Alliance ni sosiyete y'ubucuruzi. Iyo ushinze ubucuruzi ushyiraho icyo bita risk appetite, donc appetite ya risk wakwakira. Kugeza ubu twe nka Sanlam Alliance segment cyangwa icyiciro cy'abamotari cyangwa abakoresha moto muri rusange ni icyiciro gifite risk iri hejuru cyane, ku buryo turamutse duciye igiciro tugendeye kuri risk bishobora kugaragara ko duhenze, bikitwa ko twabangamiye abamotari. Kuri ubu rero umurongo twihaye kuri assurance ya moto, twe ntabwo turi kuzakira, turacyakora inyigo yatuma duca ibiciro bikwiriye. Ndi kwirinda ko twazagwa mu cyuho nk'icyo Today 250 yabajije, impanuka zabaye tukishyura dukoresheje iyo pool. Kugeza ubu rero risk uko imeze, twe twabaye turetse kujya kwifata. Murakoze cyane. Hanyuma ku kijyanye n'ibyo bigeze kubaza, ubwo turi muri One Cup, ngo hari discount yazaba ku bantu bazaba bari aho ngaho, ese muzaba muhari? Murakoze. Faranga ariko mu buryo bw'inyungu bidafatika cyane. Iyo dukoze setup muri BK Arena, mu by'ukuri nta nyungu igaragara, kubera ko ibikoresho dukoresha ni ibikoresho bihenda, transport. Kuza rero muri BK Arena mu by'ukuri nta nubwo ari kuba tugamije inyungu gusa, ni ukugira ngo dufashe n'aba bantu bagize inyota, wandi usinzira ashobore kuba yakurikira igitaramo neza, tumwubaka umubiri, Chorale de Kigali mwubaka umwuka. Ariko mu buryo bw'inyungu logistics irahenda. Twarebaga tukavuga tuti ba bantu bateraga umurongo, bamwe bakaruha, ugasanga hari abantu bakuze, hari abana bato cyane, byatinze ku murongo iminota 10 20 akaruha akagenda, biba bibabaje. So tuhitamo kongera umubare w'abakozi n'ibikoresho. Iyo ugiye kubireba na transport bisaba n'aya mafaranga twakiriye, nta nyungu tuba twabonyemo, ariko tuba twaje gutanga iyo service n'umusanzu n'ubwo byo gutera inkunga. Rero ibintu bya discount ntabwo twabitekerejeho, kubera ko na operation ku giciro gisanzwe nta nyungu tubona. So murakoze. So wari ukimbarije ngo ntibaze, nta kundi reka. Ariko mu buryo bwa offers, baje kuri One Cup muri iki gihe n'abakiriya basanzwe tubafitiye discounts za Christmas na New Year. Hari uburyo twanateguye bundi nka tuno dukombe abantu bashobora kwitwaza ugiye kuri tele. Utuno dukombe dufite twinshi cyane dushobora kugezwa ku bantu bashobora kutugana. Iyo uje ko tugira abakiriya benshi baza batwara take away muri twa dukombe tw'impapuro, mu buryo bwo kurinda ihumanwa ry'ikirere, twagerageje gutekereza tuno dukombe ku buryo dukoresha twa dukombe duto tw'impapuro dukeya cyane. Mu gihe rero uza kutugurira ikawa buri munsi,
ukaba wamara nk'ukwezi tugurira. Twashyizeho uburyo ko n'ugakome dushaka guhera ubuntu mu gihe uba utugurira ikawa nibura nk'igihe cy'ukwezi. Ugura ikawa tukaguha kano gakombe ku buntu. Nizo discount twashyizeho mu buryo bwa Christmas, ako nibiye biza imbere. Murakoze cyane, reka mbashimire time. Reka ndashimire buri wese, nshimire cyane aba bantu baduhaye ikiganiro, ariko mbasaba yuko izi nkuru dufite umwanya mutoya, yego, kubera ko twamaze umwanya munini mu kiganiro ku byari bikenewe. You guys mugerageze kubigeza kure kugira ngo byibura na ziriya sold out tickets zitaragurwa, hari zabaye sold out ariko hari n'izitaragurwa. Twizera ko ku cyumweru bizaba byarangiye, mudufashe kugira ngo bashe kugerayo. Hanyuma shimire cyane Sanlam Alliance, mwakoze cyane. Shimire cyane Aranite, mu batubwirire yuko rwose tubari inyuma natwe kandi tubishimira ko dukorana nabo. Shimire cyane Techno Market, mwakoze ibi tubona hano nibo babikoze, ariko thank you so much One Cup, kubera ko ntabwo tugira cya kibazo cy'amavunane iyo turi muri concert ndetse no mu buzima busanzwe. Ni iby'agaciro kuba mwaradutekerejeho. Turashimira cyane abantu bo muri Centrica. Winnie, ubatubwirire kabisa, ubatubwirire pe. Nanze kwirirwa mbaza ku bijyanye na discount mujya mudukorera, twe turabizi ababa birimo, ariko n'abanyamakuru barabizi, ariko muzongera ide ya discount izakomeze. Nta kibazo. Merci, ubadushimirire cyane. Horizon, abantu tutarabona ibinyabiziga byacu, ubwo mwihangane dukoreshe Horizon kuko Horizon ni sawa cyane. Ibishya.biz, sibyo? Good. Hanyuma shimire cyane RBA, mu batubwirire. Dushimire Keti Radio, TV1, BTN Radio, Imanzi, Isibo TV ndetse n'ibindi bitangazamakuru. Ngiye kubigenza gutya mu buryo buri wese n'igitangazamakuru akorera, kandi turasoje. Mwakoze cyane. Uravuga izina n'igitangazamakuru tube tugihaye shout out. Ivan Etier, Today 250. Sonibakunda, babytimes.com. Nitwa Aime Mugeni, nkorera televiziyo Ishusho. Kristo Yesu akuzwe. Nitwa Emipro, nkorera Emipro Media niyo nkorera.